inkuba yakubise abantu bagera muri 14 bari abahinzi bari bavuye mu gishanga, aho bari bavuye mu gishanga cy'umuceri, inkuba rero ikaza gukora hasi ikaza guhitana ndagushuje kandi nguhaye ikaze wowe tubana umunsi ku wundi mu biganiro tugenda tubagezaho ahangaha. Nizere ko umeze neza cyane aho uherereye mu bice bigize igihugu cyacu, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse nawe uri iburengerazuba, tutibagiwe nawe uri hagati mu mujyi wa Kigali. Komeza kugubwa neza cyane wowe uri muri East Africa, Afurika hose muri rusange, nawe uri mu ntara yacu ya 6 y'abadiyesipora. Ni iby'agaciro kuri wowe wamaze gukanda subscribe ahangaha, ni nacyo gihe ngo wowe utarabikora ukande subscribe, tujye dukomeza kubana mu biganiro tugenda tubagezaho. Uyu munsi wa none nk'ibisanzwe ni Emmy Kabaka, naho kuri tekinike ni Visual Chobi, nk'uko dutuwe tubana umunsi ku wundi. Dutangire twihanganisha abanyarwanda ndetse n'abanyarwandakazi aho baherereye hose ku isi, aho turi kunamira inzirakarengane zazize jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. bazize ubusa ariko ntibasize ubusa, turahari ngo tuzuse ikivi cyabo basize batushije. Uyu munsi tukaba turi ku itariki 16 z'ukwezi kwa 4 umwaka w'2026. nzanywe n'inkuru y'akababaro, nzanywe n'inkuru yashenguye abantu benshi, nzanywe n'inkuru yababaje abantu benshi, aho mu ntara y'iburasirazuba mu karere ka Ngoma, umurenge wa Gashanda, akagari ka Cyerwa, mu mudugudu n'ubundi wa Cyerwa, aho imvura yaguye kuri iki gicamunsi ku isaha y'5 n'igice, inkuba yakubise abantu bagera muri 14 bari abahinzi bari bavuye mu gishanga, aho bari bavuye mu gishanga cy'umuceri, inkuba rero ikaza gukora hasi ikaza guhitana umwe muri abo ngabo 14, igikubita umwe yahise ahasiga ubuzima. Abangaba n'ubundi bari bavuye mu gishanga, aho bari bari guhingira, bamwe bari bari kubagara umuceri, abandi bari kugenda bawucunga. Imvura yaje kugwa, yaba abacunga umuceri cyangwa se abarinda umuceri baza kujya kugama aho babika umuceri cyangwa se mu bwanikiro bw'umuceri. Imvura aribwo yari iguye ku masaha y'5 n'igice. Inkuba yaje kumanuka cyangwa se iza gukora hasi, iza gukubita umwe ahita ahasiga ubuzima. Yari umugabo witwaga Kagonihangwe uri hagati y'imyaka 30 na 35. yari yubatse, yari afite umugore n'abana, uyu nguyu nyakwigendera. Ariko izi saha ubwo turi gukora ino nkuru, amakuru ari kuvuga ko nubwo inkuba igikubita ari umwe wahise witaba Imana. Aya masaha biri kuvugwa ko abandi 3 nabo bashobora kuba bamaze kwitaba Imana. Reka tuvuge ngo Imana ibahe iruhuko ridashira, kuko ibi ngibi ntago ari rimwe bibaye mu karere ka Ngoma. Mu minsi yashize nabwo nibwo hamenyekanye inkuru nanone y'akababaro, aho inkuba nabwo yakubise abantu bagera muri 16. Ibi byabereye nanone mu karere ka Ngoma, mu mudugudu
wa Murama, akagari ka Kibimba, umurenge wa Jarama, aho ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026 n'ubundi nibwo inkuba yakubise abantu bagera nanone muri 16 biza guhita biviramo 9 guhita bitaba Imana, aho hari harimo umugore umwe wari utwite ndetse inkuba ikaza kumukubita ari kumwe n'abana be babiri nabo bagahita bitaba Imana. Ibi ngibi byabereye n'ubundi muri aka karere ka Ngoma, aho abangaba bari bugamye ku cyambu mu nzu z'abazamu cyangwa se abarinda icyambu cyambukiraho abantu bagiye batandukanye. Nkuba icyo gihe yakubitiye hamwe 16 biza guhita biviramo 9 kwitaba Imana. None no kuri uno munsi nibwo n'ubundi nk'uko narindi kubibabwira byongeye kwigaruka. Ibi ngibi bibaye nta mezi 3 aciyemo. Ibya mbere byabaye inkuba yakubise ba bandi 16 9 biza guhita bibaviramo kwitaba Imana, byabaye ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2026. None byongeye kwisubira nanone ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2026. Gusa no mu minsi ishize n'ubundi muri aka karere ka Ngoma humvikanye imvura ikomeye cyane, aho yaje gusenyera abantu benshi cyane, ikaza no kubangiriza bimwe mu byo bagenda bahingaho. Hagiye hagaragara aho imvura yagiye isenya amazu menshi cyane, ikaza no kugenda yangiza bimwe mu myaka yabo cyangwa se mu bihingwa bagenda bahingaho hariya mu karere ka Ngoma. Kandi mu minsi ishize nanone muri iyi ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza nabwo hamenyekanye inkuru cyangwa se humvikanye inkuru y'imvura yaguye ikaza gusenya ibyumba by'amashuri byinshi cyane, aho haje kwangirika ibyumba by'amashuri bigera muri 7. Ibi ngibi aya makuru tukaba twayahamirijwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma, aho iyi nkuru yamenyekanye kuri iki gicamunsi, aho inkuba yakubise mu bantu bageraga muri 16 ariko umwe akaza guhita yitaba Imana. Nk'uko nabibabwiye hejuru, yari umugabo wubatse wari ufite umugore ndetse n'abana. Aba 16 n'ubundi uko bari bugamye muri iyo nzu y'ubwanikiro bw'umuceri baje guhita bajyanwa kwa muganga, aho inzego z'umutekano zaje guhita zihagera ndetse n'izindi nzego z'ubuyobozi baza kuzana na za ambulance kugira ngo badepane aba bantu babajyane kwa muganga. Umwe yari yamaze kwitaba Imana nk'uko nabibabwiye, ariko amakuru atugeraho izi saha muri ba bandi bajyanwe kwa muganga nuko hari n'undi umaze kwitaba Imana. Amakuru akaba akomeza kuvuga ko 3 bashobora kuba nabwo bamaze kwitaba Imana. Twavuga ngo Imana ibahe iruhuko ridashira aheza ni mu ijuru. Ariko nanone ibi ngibi tukabikuramo isomo ku bantu dukunda kugama munsi y'ibiti mu gihe cy'imvura, ugasanga imvura iraguye uhise ujya munsi y'igiti cyangwa se kugama aho ubona bidakwiye. Nibyo usanga bituviriyemo ingaruka zo kuba bamwe muri twe bakitaba Imana. Reka tuvuge ngo Imana ibahe iruhuko ridashira, ariko nanone soze mbabwira ngo dukomeze kwibuka twiyubaka nk'uko turi kwibuka inzirakarengane zazize jenoside mu mwaka w'1994. Twihanganishe abanyarwanda ndetse n'abanyarwandakazi twese, aho nk'uko nabibabwiye turi kunamira abatutsi bazize jenoside mu mwaka w'1994. Turakomeza kubakurikiranira iyi nkuru, amakuru uko agenda tugeraho. Ese abajyanwe kwa muganga baje gutaha cyangwa se hari abandi bakomeje kugenda bapfa? Ariko nanone tugomba kugenda tukabagereraho
tukazamenya ese izi nkuba zikomeje kumvikana muri iyi ntara y'Iburasirazuba ziterwa n'iki? Ese ni imirindankuba mikeya? Ese ni intererano nk'uko bamwe bakomeza kugenda bavuga? Ese ni iki kibitera? Ubwo rero tuzabagira rero tumenye ngo izi nkuba zikomeje kumvikana ariko cyane cyane mu karere ka Ngoma nk'uko nabibabwiye, uyu munsi hamaze kumvikana abantu bagera muri 13 bamaze kwitaba Imana bahitanwe n'inkuba. Hari 9 bakubiswe n'inkuba nk'uko nabikubwiye hejuru ku itariki 4 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2026 bagahita bitaba Imana. N'uyu munsi nk'uko nabikubwiye hejuru ku itariki 13 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2026 nibwo nanone inkuba yongeye gukubita abagera kuri 14, umwe muri bo direct ahita yitaba Imana, abandi bajyanwe kwa muganga 15. Amakuru akaba ari kuvuga ko 3 muri babandi bajyanwe kwa muganga bamaze kwitaba Imana. Reka bashimire kandi mbabwire ngo dukomeze kubana mu biganiro byacu nakagaruka. Ciao.